twashyize hamwe agera ku mbuto z'urukundo. Abateze amatwi Radio Rwanda mwiriwe, mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri Radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Mbonye kari agace k'umwenda kari ku rugo kanyibutsa Mukanduti. Haryo turacecetse pe nta kanunuke. Tamaniza nagasora basi. Ntabwo batagira ngo bakomeze gushakisha amakuru akaba ntacyo barageraho baheze. Rwose Rutagana, n'ejo nabazaga inshuti yanjye ikora mu muryango w'uruza baburanye, ariko kuri liste nta zina rya Mukandutiye ririho rwose. Se kuki adakuru ko ashoboye ngo atumenyeshe niba kiriho ko ariyo yayo. Kurenganya mukecuru. None se warabyanze? Ko se ahubwo mureke tuganire ku cyo nabahamagariye. Nze kugira umwanya wo gukomeza kwiyanjirwa nshakisha amakuru mu nkunzi. Nanjye na Chantal tugomba kujya gukingiza winja mu kanya. Cyo nabahamagariye rero umukecuru namwe bavandimwe batamuriza Gasore n'abahizi. Ejo nari mu ishingurwa ry'umusaza Sebarame w'ubumanzi. Amagambo yahavugiwe akaba ari amagambo akomeye. Tugomba kuganira nk'umuryango wa Munyemanzi. Tuyaganira Sebarame dupfana iki Rutagana? nanjye binyobere. Komeza utubwire Rutagana. Batamuriza na Gasore amakuru kugeza ubu ntimuyazi. Gifashe bite? Ariko Sebarame mbere yo gupfa yavuze ko bahize ari umwana we. Wiki? Yabyeranye na mama uyu. Se wa Munyemanzi. Umukecuru ibyo ni ibiki? Reka mujye mureka bakomeza kuvuga ubusaba vuti. Barame. Ihangane mwana we, ihangane bahi. Mwe muri sese mwumve. Igikomere rero cyavuzwe ubwo twari kwirimbi. Nuko bahize ngo agomba gutahurwa ku mugaragaro mu muryango wa Sebarame. Ubundi sanjye Rutaganira nkudasana Munyemanzi ninde? Si Rutaganira uyu. Ngubo banyibasira ko ngo bigende bite. Wasinsa nande? Ariko yemu. Nabonye rero mukomeza kundeba nkaho ugiye nyukunda umuhemu. Ndabibabwiye kandi mu byumve. Ntabwo nigeze mbyerana n'Umunyamanzi. Ubwo zo nanjye ndabyemera mama. Njye ntabwo ndi Umunyamanzi. None si byo musaza yavuze bigashimangirwa n'umuryango we baze kurikiza zabyo ku itangwa ry'umunani. Koko nta kuri kurimo. Kuri kuhese. Nanjye nicyo kinyobera batamuri. Murumva? Icyo kibazo ndakibashoreje nta kuri kurimo. Ahubwo tunakivuye tuvuge ku gikomeye kurusha Rutagana atavuze. Yewe si kibazo ntavuze ni iki? Ndagira ngo uvuge imbere y'umuryango ukuntu wihaye gufata icyemezo mu mwanya wanjye ukamperinza abanyamugereko. Bivuge Rutagana. Nanjye kintu kirandye. N'abana babo barara banyigira bambuza gusinzira. Ariko mwagiye murushya ibintu ko babisada ko. Bari abantu bari mu kaga. Kubagoboka nk'abayicumbi ni ikibazo koko. Rutagana nta kosa wakoze rwose. Kuki atabimukiye niba yarabakunze kurusha Imana yemeye ko bagira ibyo bibazo. Yegora. Noneho rugo ngize amahirwe mukamuhari mwese mu byumve. Abo bantu bave mu bitarenze uyu munsi. Rwose. Bagiye no kuzagizuriza wese niyo yayo. Mukecuru. Niki? Ayo magambo ntabwo akwiye umuntu nkawe. Rutaganira batamuriza Mbarukeye na Melody, ndagira ngo nongere mbashimire kuba mwitabira ubutumire bwanjye na Chantal. Ahubwo nitwe tugushimira ko wadutumiye gase. Maze rero dutumira twari kwitumira. Urakoze batamuri. Mwajya kuba muri benshi, ariko inama yihutirwa y'abaturage yabaye nayo yari ngombwa kandi n'abayigiyemo bagize neza. Cyane rwose. Ikibazo cy'abahunze umutingito nuko bakwiye kubanirwa kirakomeye. N'abari mu nzu badutegura ibyo twifashishije muri gahunda turimo barimo na mama ndabashimiye cyane.
mbega ibyo wa mwana nkoreye wanze kumubenda mukeneye ko ari ukimuhambiriye nuko sha nuko mushakire n'ibindi bijyana nabyo ibintu rwose nawe si byose si ikimenyetso ko ari muzima niba basuzaga hari uruhinja nibabazaga ngo muranya nkomeje ijambo ndagira ngo mbonereho umwanya wo gushimira Chantal Imana yampaye ni umugore w'umutima mwiza kandi w'intwari yambaye hafi amamorari mu bibazo bikomeye twaciyemo mu gihe cy'umutingito ukomeye wambuye benshi ubuzima umugereko no mu nzira tuvayo nawe ndabona murakoze nanjye ndabashimira cyane uyu mugabo yambereye akabanda hakomeye kandi abasha kwita ku mwana mukuru uko bikwiye ndashima Imana yamumpaye kuko yagennye neza uru rugo ni intangarugero rero arakoze sheri wanjye Chantal nta gutinda rero ndagira ngo nyuma y'abana banyuze abita umwana n'abakuru batubwira yabo tangira melody uyu mwana ngiye mwise Cyusa Amiel yewe uyu mwana mwise Mutingito Christophe nde wivuga mubura gasani n'ukuntu agusize iheruheru none se ko kera bavukaga imegeri zapfuye mu ntanzi z'urugo bitwaga ba kamegeri kuki atakwitwa Mutingito we mutugana n'ukuntu batugana yewe uyu mwana mwise Rugwiro Bright yego rero izina nziza cyane ngwino sha ariko Imana ko areba nk'uzavamo umuntu ukomeye mwise ntwari ngabo y'isheja Christian abatanze amazina bose yari meza cyane twayashimiye twebwe rero nk'ababyeyi tumaze kubitekerezaho bihagije mwabitekereje mu cya gatatu ese ugira ngo uribeshye mbara ubuke ubyemeje nawe izina ry'umwana rero ni Niyigena Prince mbara ubukeye se kuki ubwumva urashaka ko na Mutingito turyongeraho si ngombwa nzarimwihamagarira kugeza ubwo azakura akanyihaniza niba atari cya waje n'uvuye ikintu bikomeye watubwiye haruguru bikomeye cyane none mu rwego rwo kwifuriza umugisha uyu mwana na mushiki we ari nako nawe na Chantal ntunganira mu kuramya bahaye inka y'umusengi izabyara muri uku kwezi mwana mpaye amafaranga yuzera akanyabugu uko kangana kose kakunyanganya rero ntibuta hari ubizi ishema wibaze n'icyakazanye hamwe umunsi gafara nawe abanyabugo warabijunditse ndabona yuzuye da gafara uwo muri kumwe n'inere ntabwo ari Josiane nabonye mwinjira wihaye kumufata ku rutugu ariko shema nawe n'amashengo yawe wabonye se mugirane hagati aho felicitation shema uducuruza bimeze neza rwose reka jye nta kuntu yo gusondeka abantu nawe urabyumva mba nzi ko amafaranga bayabavunnye zaba capati amandazi cyangwa amasambusa isuku iba ari isuku kandi bitubutse bitubutse se guteka hari capati ebyiri ntawe uzinkuza ariko si gusa ubanza ufite abashyitsi mu ndada fata niyinge ndumva mpazi pe ntiwumva se ahubwo urakoze cyane reka agafarasi k'umusore kandi abasore bariherezanira aho mukanya uvuze iby'isuku uranyibutsa shema wibukije iki gafara shema unyibukije akana k'akanyamugero kuko muri rimwe mu mahema hera hepfo hariya kanze kumvamo neza neza byakagendekeye gute se kandi
kakuviriye aha kagiye gushaka inkwi sinzi uko kakubitanye n'umunyabugo wazengurutsaga amandazi kaba kabuze rimwe kararya yego nuko ntikageze mu nkambi kagapfa kishwe n'irindazi se cyangwa wenda hari uburwayi kari gafite iwabo batabuzi ntange icyo ndakibaza niri ari kubanza amaso yanyu n'amatwi ari iby'umurimbo gusa gute se abanyabugo baradukunze se kuri bo abahungiye ino bose ntibakwiye gushira imvugo nk'iyo ntabwo ikwiye gafarasi rwose mbabarira rwose ntikwiye nanjye ndayinenze shema aho bwose urupfu rw'uwo mwana kuki mutarufata nk'ikimenyetso cy'ibibi biri imbere kandi ab'indangare mbabona kare ntabwo turi indangare gafara nimuzasanga ari byo nako nta mwanya muzabona wenda muzamwarebye ubudahumuje abanyabugo babishima hejuru ngo mwaheneye umugina ukuri maze njye natangiye kuburira bene wacu ngo bajye bahahira ku banyamugeni kubuza kumana reka ejo bundi bazakuzanira ibyo bahumanyije biranguro bafashe kumara imbaga y'abanyamugereko ego ko ariko ibintu nk'ibyo bivuga ubikurije ku kigafara ugira inama rero gafarasi uko mbibona rwose aho ukwiriye gutuza ugasubiza agatima impembero ukibaza ku kigutera guhora wibasiye abantu bawe urumva hari ikindi kimutera se usibye ubwoba umukoresha atabizi agahuzagurika yikoma abandi nta mpamvu ngo nyamara inama nkugire bizirikaneho mahoro n'akagere gaterwa kakabagarirwa n'abashyize hamwe akera ku mbuto z'urukundo